Reka mbacire umugani mbubambuze umugani, n'uzava ikarangi azasanga ubukombe bw'umugani buziritse ku muganda w'inzu. Ubusa bwaritse ku manga, umuyaga urabwara, uruvu ruravugiriza, agace karacuranga, nyiramusambi isabagira inanga. Reka mbacire umugani muremure. Kera habayeho. Kera habayeho umugani wa Bakame, Maguge na Warupyisi. Nuko Bakame na Warupyisi na Maguge byaje gupanga umugambi wo kujya kwiba inyanya z'umuzungu. Noneho zikaba zigenda zikayiba buri munsi, zikaziba buri munsi, zikarya zigahagarika se warora. Noneho umunsi umwe umuzungu aza kuza mu murima we, ahageze asanga ibintu byaracitse cyane byaradogereye, inyanya ze zenda gushiramo. Arya inama y'ukuntu yazitega, maze aza gutegamo imitego myinshi cyane, acukura ibyobo, maze agenda ashyiraho inyanya arazitega. Noneho Bakame, Warupyisi n'Amaguge nk'uko byamenyereye biza kwiba inyanya. Ubwo uko byaje kwiba inyanya ntabwo byari bizi ko umuzungu yatezemo imitego. Maguge yaje imbere yirukanka cyane, ihamagara Bakame na Warupyisi ngo ibonye icyobo cy'intuza kirimo inyanya nyinshi cyane, ngo zirahuzuye da. Maze Bakame aza yirukanka we na Warupyisi, ako kanya nabo bababonye ibirundo by'inyanya bagenda babisanganira. Bakame agikandagira hejuru ahita agwamo, ako kanya Warupyisi nawe wari umuri inyuma nawe ahita agwamo. Maguge nawe hahandi yari ari nawe yarahakandagiye ngo afate inyanya ahita agwamo. Maze bose batangira kuvugiriza induru icyarimwe batabaza, ubu bashaka ubufasha gusa babura n'umwe wabafasha. Ako kanya umuzungu nyiri inyanya yahise aza, maze bose arabafata abafata ari bazima. Yahise abategeka kujya mu rugo, akaza kubasangayo noneho akaza kubarya. Maze abwira Bakame, Maguge na Warupyisi barataha. Bakame na Warupyisi na Maguge bari mu nzira bajya ku rugo rw'umuzungu ngo bajye kuribwa. Bakame yahise ibwira Warupyisi na Maguge ati: harya Warupyi batubwiye ngo iki? Ngo tugende tubwire umukozi we adufate aduteke, ngo noneho umuzungu aze kuza turye. Bakame iraseka cyane iti: hahahaha, ariko uzi ko muri ibicucu we. Tugende tubwire, ahubwo tugende tubwire umukozi we ngo umuzungu aradutumye ngo adufate neza, atugaburire, atwiteho, ndetse atugaburire na cya gisake cye kinini cyiza cyiza cyane, cya kindi akunda. Ngo noneho adukarabye, atwambike neza, ngo asiga dufungure televiziyo tube twirebera. Maze baba Warupyisi bumvishe icyo gitekerezo cya Bakame, bumva ni cyiza cyane, asiga baramushyigikira. Feri ya mbere bayifatiye mu rugo rw'umuzungu. Bakigerayo basanze umukozi w'umuzungu asigaye ababaje icyo baje kwenda. Bakame ahita amubwira ngo umuzungu arambwiye ngo ntwara ugende unkarabye, unsige n'amavuta, untere na ka parufe umuzungu akunda kwitera, ngo nurangiza ungaburire neza, asiga ufungure televiziyo mbe nirebera, ukingure n'akadirishya mbe nota akayaga. Maze umukozi ahita abaza Warupyisi ngo we bagutumye ngo iki? Nanjye umuzungu arambwiye ngo genda unkarabye, unyoze, nurangiza kunyoza unyambike utwenda twiza, ngasigaye mbe nicaye mu nzu mbe nirebera televiziyo. Na Maguge ivuga gutyo, asigaye byose birinjira mu nzu, arabikarabya, arabyambika, ateka isake nziza cyane y'umuzungu, arabigaburira. Barangije kurya baricara muri salo, Bakame yirebera ka televiziyo n'akadirishya gakinguye. Nuko ararya aratuza. Ubwo Bakame, Warupyisi na Maguge bashyizeho umuziki batangira kubyina cyane, barawucinya ye, barawucinya koko. Maze nuko Warupyisi abwira Bakame ati: ese Baka, ko ngiye ndimo ndabyina bikananira ni ukubera iki? Bakame aramubwira ati: si ibyo bibuno byawe se, reka dukate akabuno gatoya, ubundi nibwo uri bubyine neza. Maze Warupyisi aremera. Maze Bakame afata mushyo, akibaha akabuno gatoya, maze Warupyisi amasazi atangira kumurya. Yajya ariko yabyina, ngewe kuko amasazi ari kundya we. Bakame ati: ubwo ngo nibyo bibuno byawe, reka twongere tugukatireho gatoya. Bakame arongera akataho gatoya. Warupyisi nabwo yabyina amaseseka amurya. Gutyo gutyo gutyo. Maze nuko Warupyisi abura ko noneho kuno kuntu abyina, aryama aho ngaho bitewe no kuruha cyane n'uburyo bamukataguye. Ako kanya umuzungu aba arakinguye. Agikingura Bakame abyumvise yahise aca mu idirishya ahita aguruka. Maguge nayo ihita ica mu gikari ihita yirukanka. Warupyisi abura uko yirukanka bitewe n'ibisa yari afite. Maze umuzungu aje aramufata, agiye kumufata abaza umukozi ati, ubwo akimara kumufata yahise abaza umukozi ati, Bakame na Maguge byo byagiye? Umukozi amusobanurira ukuntu byagenze byose. Amaze kubyumva yahise afata Warupyisi aramuteka aramurya. Sinjye wahahira ubwenge bwa Bakame. Mbibutsa ko gukanda subscribe kuri iyi channel yacu Migani Video TV ari ibintu by'agaciro kandi ari ibintu by'ingenzi mukwiye no gushimirwa. Njye mwari kumwe nitwa Umukiza Eric, murakoze cyane.